mu gihe abanyeshuri bari kwitegura guhembwa, nk'uko nyakubahwa minisitiri yigeze kubikomozaho, gahunda ya dusangire lunch irakomeje mu bigo kugira ngo dufashe abana bacu kubona ifunguro ku mashuri. Hari uburyo bwinshi ababyeyi n'abandi bose, niyo waba udafite umwana, ufite umuvandimwe, ufite umuntu ushobora gufasha mu mashuri yacu kugira ngo abana bige neza, bazabashe no kugira umusaruro mwiza kandi bazawugira uko bariye. Hari uburyo bwinshi, bumwe muri bwo hari ubwo gukoresha mobile money, MTN mobile money. Hari ugukanda akanyenyeri, ndizera ko abari hano bamwe turarangiza igikorwa babirangije. Hari ukanda akanyenyeri 182, turi kumwe, akanyenyeri 182, akanyenyeri 3, akanyenyeri 10, akanyenyeri 3 urwego, ubundi ugakurikiza amabwiriza, nawe ugatanga umusanzu ku ifunguro ry'umwana ku ishuri. Hari n'uburyo bwo kuba watanga umusanzu ukoresheje application y'umwarimu Sako, ubwo naho ni imwe mu nzira wakoresha. Hari no kuba wajya ku kigo cy'ishuri ukaba wagira abana 5 cyangwa 10 n'ijana uha ifunguro ry'umunsi cyangwa ry'icyumweru. Twese ko turi hano turi ababyeyi, bamwe dufite barumuna bacu, abandi dufite abana bacu, turizera ko namwe uwo musanzu wanyu mushobora kuwutanga. Murakoze. Ubwo twihuse tugiye ku cyiciro cyo guhemba. Turatangirira ku cyiciro cy'abana barangije amashuri abanza. Umwana wa mbere duheraho ni uwitwa Igiraneza Lucky Fabrics. Yes. Ari hano? Yes. Wahaguruka ukajya hari imbere, abayobozi bakagushimira ko witwaye neza. Araza guhembwa na nyakubahwa minisitiri w'uburezi. Turasaba abashinzwe gufata amafoto kubikora mu buryo bwihuse kugira ngo dukomeze. Yego. Yego. Muri iyo foto yego, abafata amafoto twizere ko mwarangije. Yego. Urabona ko n'ababyeyi bifuje gufatira ifoto ku rwego rw'igihugu by'umwana wabo witwaye neza. Urakoze. Turakomeza. Twakurikizaho uwitwa Igeno Alliance. Araza guhembwa n'umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi by'amashuri. Igeno yakwihuta. Twababwira n'ibigo aba bana bagiye bigaho. Alliance Fabrice, Igiraneza Lucky Fabrice yize kuri Pioneer School. Igeno Alliance Pacific yiga ku Irerero Academy muri Kamonyi. Aba mafoto mwatubwira niba mwarangije? Okay. Umwana wa gatatu ihembwa ni Kirezi Remezo
Benita wo kuri Ecole Autonome de Butare mu karere ka Huye. Ikirezi Remezo Benita, Ecole Autonome de Butare muri Huye District. Araza guhembwa n'umuyobozi mukuru wa REB. N'ababyeyi bajya bihuta kugira ngo ifoto yihute kuko dufite ibyiciro byinshi byo guhemba. Harakurikiraho umwana witwa Senga Nshuti Davi wo kuri ishuri rya Kigali Parents mu karere ka Gasabo. Araza guhembwa n'umuyobozi mukuru ushinzwe ikigo cy'igihugu gishinzwe amashuri y'imyuga n'ubumenyingiro. Birashoboka ko uriya mwana aziga amashuri y'ubumenyingiro ukurikije uburyo yishimiye gusuhuza umuyobozi ushinzwe ayo mashuri by'umwihariko. Turakurikizaho umwana witwa Kazubwenge Mahirwe Vanessa wo ku ishuri rya Ecole Espoir de l'Avenir muri Bugesera. Araza guhembwa n'umuyobozi w'ishami rishinzwe ibizamini mu kigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri. Yego, n'ababyeyi bashobora kujya muri iyo foto. Turakurikizaho umwana wa gatanu muri icyo cyiciro niwe tumaze kuvuga, ahubwo turajya mu cyiciro cy'amashuri y'icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye O-level. Umwana wa mbere ni Terimbere Ineza Aria Ange Steven wo kuri Lycée Notre Dame de Citeaux, arahembwa na nyakubahwa Minisitiri w'Uburezi. Izina ni Terimbere Ineza Aria Ange Steven. N'umubyeyi we yajya mu ifoto yihutishije. Murakoze. Umwana wa kabiri ni Tuyisenye
araza nanone guhembwa n'umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri. Dejenesa agiye guhemba Tuyisenge Denis wo mu ishuri rya Hope Heaven mu karere ka Gasabo. Umwana wa gatatu arahembwa na yitwa Twarimitswe Iron kuri Ecole Secondaire Kanombe Efotec mu karere ka Kicukiro, arahembwa n'umuyobozi mukuru wa REB. Umwana ukurikiyeho arahembwa n'umuyobozi w'ishami ry'uburezi rya UNESCO mu Rwanda. Yaba yitegura kumuza kumuha ibyo bihembo. Protokole yadufasha kugira ngo yitwa Abeza Happiness Mary Reply wo muri Fawe Girls School mu karere ka Gasabo. Akwihutisha. Murakoze. Umwana ukurikiyeho ni Niyonzima Jean de Dieu, arahembwa n'umuyobozi mukuru w'amashuri ya tekinike, imyuga n'ubumenyingiro. Yiga ku ishuri rya Education Institute for Blind Children Kibeho muri Nyaruguru. Protokole yadufasha ikayobora uwo mwana. Murakoze. Abayobozi, babyeyi, namwe muteraniye hano, umuhango urakomeje, ntabwo turagana ku musozo, ariko bayobozi mubinyemereye, nasaba amafoto y'urwibutso y'aba abanyeshuri bitwaye neza. Abana 5 bitwaye neza mu mashuri abanza bakifotozanya na Minisitiri w'uburezi bose uko ari 5. Iyo foto yarangira hakaza abana 5 mu mashuri y'icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye O-level bitwaye neza, nabo bakifotozanya na Minisitiri w'uburezi. Noneho tukaza kugira ifoto ya nyuma, abo bana bose barimo n'abayobozi bo muri Minisiteri y'uburezi bari hano bose nabo bari muri iyo ya nyuma. Murakoze. Abana mwihutishe.
abo ni batanu bo mu mashuri abanza bagiye kwifotozanya na minisitiri na nyakubahwa minisitiri w'uburezi. Iyo foto nirangira nyakubahwa minisitiri arahaguma abana bicare, noneho aba muri mashuri yisumbuye nabo bamujoyininga. Kamera mwatubwira niba mwarangije? Yego, abana bakurikiyeho bajyaho, iyo foto yarangiye. Abana bo mu mashuri y'icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye nabo bakwifotozanya na nyakubahwa minisitiri w'uburezi. Mwihutishe bana bacu, iyo foto iboneke vuba. Mwakoma amashyi dushimire. Twasaba twihutishije ba bana ba primaire n'abari abana ba secondaire bakajya nabo mu ifoto imwe. Mwihutishije bana bacu. Mwihutishije. Twibukiranye yuko aba bana bahawe ibihembo bikomeye cyane bizabafasha gukomeza amashuri yabo. Hari mudasobwa bari guhabwa bose uko mwababonye hano. Hari umusanzu w'ababyeyi w'umwaka wose watanzwe n'umwarimu Sako. Turizera ko bizakomeza kubafasha gutsinda kurushaho. Ntekereza ko iyo foto yarangiye niba ntibeshye. Twasaba abayobozi bari hano bo muri ibigo bishamikiye kuri Minisiteri y'Uburezi bose kujya muri iriya foto. Protocole yadufasha kugira ngo byihute. Murakoze. Iyo ni ifoto y'urwibutso rw'abana babaye indashyikirwa ku rwego rw'igihugu mu byiciro byombi uko ari bibiri. Tubongera amashyi babyeyi b'inamwe bashyize mu nama. Nyakubahwa minisita mubinyemereye, twasaba umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri kuba yadusoreza umuhango. Ariko mbere y'uko tujyaho, ubu ngubu tuvugana abana bose mu gihugu hose aho waba uri hose wemerewe kuba wakoresha system mu buryo bwashyizweho. Baraza no kubereka kuri screen, ndetse twagiye tunagaragaza
ko wareba amanota watsindiyeho, yaba bari muri isare tumaze guhemba, yaba n'abandi badukurikiye bari ahari hose mu gihugu, bemerewe kuba bajya muri system bakoresheje uburyo bwose bukoreshwa. Turabanabereka kuba mwareba amanota yanyu, mukareba uko mwitwaye mu bizamini dusoje. Murakoze. Murakoze. Ntacyo nongeraho uretse gushimira nyakubahwa Minisitiri w'Uburezi wemeye kuza kwifatanya natwe muri iki gikorwa gikomeye. Namwe mwese mwabashije kwifatanya natwe, nongera gushimira abana bitwaye neza ndetse n'ababyeyi babo. Nkasoreza wenda ku bihembo Nosarimo avuga, nubwo hari kimwe yibagiwe. Mwabonye ko ni ibintu bitatu, hari mudasobwa, hari ubwo umusanzu w'ababyeyi, ariko mwabonye n'igikapu kiremereye bahaye abana. Biriya ni ibikoresho bazakoresha umwaka wose w'amashuri. Mwakoze rero, mukomeze kugira umwuka mwiza. Murakoze neza.